This is my homeland. This is my homeland. Ubu nibwo buturo bwange. I returned to my dear homeland. Nasubiye ku butaka bwange. After 6 years. Nyuma yuko hashize igihe kinini kingana imyaka 60. I was a young man. Nari ndi umwana mutoya. I had left this land. Ubwo navaga muri iki gihugu. And my fate locking me. Byari bingoye. Westwards. Ndetse ibitekerezo byanyerekeje ko ngomba kwerekeza mu burengerazuba. Nahavuye ndi umwana muto ndi umusore. And my heart was filled with great umutima wanjye wari wuzuye icyizere and eagerness. Ndetse n'ubushake. The cruel hand of the oppressor. Amaboko yanjye yashoboraga kuba yakorera igihugu bitewe n'itegeko, ariko igihugu nticyashaka ko nitandukanya nacyo. They could have forced me. Bambwiraga gukora ikintu icyo ari cyo cyose, But not leave me. ariko nkagikora navuye mu gihugu cyabo cy'Ubuhinde. Yet my high hope and Naguma icyo cyizere nkora nicyo nakitire ngayobora. Ibyo ngibyo byo byansunikiye mu kujya mu buhunzi. I had successful business. Nakoreye business muri Amerika And made a great fortune. ndetse igenda neza ku rwego I rushimishije. led a good life. Nagiriyeho ubuzima bwiza, Lucky. ngirayo amahirwe, My wife was exceedingly. ndetse mbonerayo n'umugore mwiza And cyane, her beauty was fun. ndetse uhebuje ubwiza abagore bose bo muri Amerika. She had no thoughts in her Ibitekerezo byari afite umutima ntibyari bitandukanye n'ibyo nari mfite umutima wanjye. I adored her. Nasezeranye nawe, And she meant everything to me. niwe wari usobanuye byose kuri njyewe. I had 5 sons. Nari mfite abahungu 5 kandi abahungu bose bari beza, Strong and bari abahungu b'imbaraga ndetse bubaha. they helped me spread Ari nabo bamfashije kwamaza no kuza business yanjye. the innocent kid. Abahungu babo Were sitting on my lap. ubwo nabaga mbakikiye, To have a nahitaga nekereza, nkahita mwumbura mu gihugu cy'iwacu. of my homeland. I left behind all my race. Nasize inyuma ubutunzi bwanjye n'ubukire bwanjye, Wife, umugore wanjye mwiza nakundaga, wealth, sons, abahungu banjye and b'igiciro, grandchildren. ndetse n'abahungu banjye abana beza. I could have last glimpse. Nahise numva ko nkwiye gukumbura igihugu cyambyaye, I have grown very ordinary. aho nakuriye kugeza na n'ubu. Yes, small. Imyaka 10 irenga And we will be hundreds. ndetse izaba no mu majana. If at all I have any wish left unfulfilled. N'ibyo nifuzaga narabashije kubigeraho, nahise numva ko ari iby'igiciro Secret sorrow kuba of my natekereza gusubira mu gihugu cy'iwacu. life. It is not today. Ntabwo ari iby'uyu munsi gusa Torment in my heart. byaje mu mutima wanjye, It was alive. ahubwo no guhera na kera I had on. kabona aho umugore yambwira amagambo atsinda umutima wanjye mu buryo buteye ubwoba butangaje, amagambo aryoshye ndetse mu buryo buteye ubwoba butangaje. When my young son Kabone naho abahungu banjye babyuka mu gitondo cya kare bakasuhuza, bigatuma umutima wanjye wishima. I felt a stab in my heart. Hari ikintu gihora kiza mu mutima wanjye buri munsi, I was gihora kinyibutsa yuko ndi mu buhunzi. that this was not my homeland. Hita kinyibutsa ko ahangaha atari iwacu, Here. bita binyibutsa ko ndi umusuhuke muri iki gihugu. I was blessed with Ahangaha nahawe umugisha, a wife, sons, umugore, and a man. abahungu ndetse I n'ubukire. don't know why. Ariko sinzi I impamvu was always reminded. mu mutima wanjye hari ikintu gihora kinyibutsa ko hari igihugu cyanjye navukiyemo cyambyaye. My inheritance of you. Mu murage wacu, Round. mu murage w'ababyeyi bacu, abana twareranywe, I remember them. abo twajyaga tujya gusabiriza ndabibuka. In the midst of happiness. Ubwo nabaga ndi kumwe nabo, nabaga mfite ibyishimo, nabaga How deep I wish mfite ibyishimo birengeje byinshi cyane iyo twabaga turi kumwe. when I disembarked from the ship in Bombay. Ubwo ngubwo nibwo nagiye mu bwato bwerekezaga muri Bomba, nirukase mu bagabo bari bambaye amakote y'umukara n'amapantaro, Speaking broken English. kandi ubwo bo bari kuvuga icyongereza I gipfuye. saw English shop.
nabonye iduka ricuruza rikoresha mu cyongereza, ricuruza amamodoka, ricuruza ndetse ubu ngubu mpita mbona n'umuhanda wa gari ya moshi. Nabonye umuhanda wa gari ya moshi, ubwo nahise mbona gari ya moshi yerekeza mu mudugudu wacu. Ubwo nahise nyifata nerekeza mu mudugudu wacu uri hagati mu bibaya. Amaso yanjye yari yuzuye amarira bitewe n'ibyo nari ndimo kubona. Nahise mbona yuko ibyo ngibyo atari ibintu nkwiye gukunda mu gihugu cyacu. Ubwo navaga mu buhungiro, sinigeze nemera yuko ahangaha ngeze atari ahandi hantu. Natekereje ko ari muri Amerika cyangwa mu Bwongereza, ariko byagaragaraga yuko atari mu gihugu cy'iwacu. Gari ya moshi twagiyemo yagiye ica mu ishyamba, mu misozi ndetse no mu migezi. Ahahoze ari paradizo, hari indabo n'utuntu twiza, ibyuzi ndetse n'imigezi. Ubwo navaga muri gari ya moshi, umutima wanjye byarawugoye cyane, kandi cyaje mu bitekerezo byanjye no guhita nerekerezaho inzu yacu yari iri ndetse naho njye n'inshuti twajyaga dukinira. Ariko nabaye nko kubitwa n'inkuba. Nahise ntekereza ukuntu byari byiza mbere yuko imyaka 18 ishira ndi mu buho. Ubwo navaga mu buhungiro, nasanze mu mudugudu wacu byinshi cyane byarafunzwe. Buri kintu cyose cyari cyarafunzwe kuri njyewe, ndetse nta nubwo byigeze binshimisha, nta kimwe nishimiye. Ahari hari ibyuzi twakarabiraga hafi y'inzu yacu, hari harinzwe impande zombi, hari harinzwe n'abagabo banini cyane bari bahahagaze. Hari couple y'Abongereza, abagabo b'Abingereza bari bafite imbunda mu maboko yabo. Aho twakarabiraga, aho twogeraga mu byuzi hari harinzwe cyane. Nibwo nyimara kwinjira mu mudugudu, amaso yanjye yabonye ahantu twajyaga dukinira twebwe n'urungano kera. Hose nasanze harabaye amatongo, nasanze harabaye umukungugu. Nahise mvuga ati, igihugu cyambyaye, aho nakuriye, aho nishimiye iminsi yacu, aho twaruhukiraga, hose nasanze harakuweho. Aho hantu ntabwo hakiriho, ntabwo byari byemerewe kuhinjira kuko hari harinzwe, byari bibujijwe. Nabonye abantu benshi cyane bari barimo gucaho berekeza ku rukiko ndetse berekeza kuri sitasiyo ya polisi, kandi mu maso yabo hari hanini, hari habyibushye, bari barakaye, ntabwo bari bishimye. Ubutaha rero tuzakubwira ikindi gice cy'iyi nkuru. Ubu nibwo buturo bwanjye, cyangwa se ubutaka nibwo bw'iwacu. Ukore subscribe, like, share kugira ngo n'abandi babashe kubona amakuru kuri iyi nkuru, kandi inkuru y'ubutaha ntizagucike. Wibuke gukora subscribe.